ariko nk'ubu ndi umunambi naranambye nta kiryo mfite hano mu nzi wanjye nana kujyana rwose darahanga hino iwanjye ne kanyagwa intoki ntagira kugakira nta meruka kurya ejo bundi bijumba naguze 400 ikiro umuntu agicakora wese aba ari umupfu ni mu gihe kandi turabahere kubyuka wicaye uko wari umeze bakanabikuvuta ufite nukuri turabahere ko twaje kubateza iki ibibazo kuko ntacyo abaturage bahahana ko kwa mwana ko twaje kubatera iki bibazo koko ni mu gihe koko nta kugira ngo umuntu muzima byuka yicaye ari umuntu muzima yarakoraga yarihaga yaragiraga gutuka ukaduka mutereka munzu gusa nturebe inyuma Hurebe imbere uri kumva kabakaza hagushyira hanga wagira ngo utanze nk'amakuru nk'uko nguko ngo baguhaye inzu ngo bagire gute ntubone pfo ntubone inyuma naho banagukuye hariho benshi barafite naho bari banari ibyo ni ya turabihaze twarakoze nubwo sinari umugabo udahabwa intebe ariko murebe ukuntu mwabigenza muduha dukore dufite mu mutwe mwitwica mu mutwe Amarira n'agahinda ni byose ku baturage baturutse mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali bagatuzwa mu mudugudu wubatswe mu mudugudu wa Gashinya mu kagari ka Gasura mu murenge wa Nduba aho barimo kuvuga ko kuri ubu bugarijwe n'ikibazo cy'inzara ngo ndetse bamwe bakaba baratangiye kuhatakaza ubuzima ngo bitewe n'ikibazo cy'inzara ibugarije abantu barapfa kubera inzara akenshi bamwe babanarwaye bafite uburwayi buhagije byakubitana n'inzara banywa imiti ikabica kubera nta gakoma nta biryo twatabaza hakabura udutabara ubwo ngubwo rero tumaje kubura abantu bane bazize inzara ku buryo umusaza wano hirya bwo byaramucanze afata igitanda na matora agurishije matora barasakuza basakuje matora buri kwa gitifu w'akagari umusaza aherako arapfije ubundi twaramushinguye aba naratujwe mu murenge wa Nduba mvuye mu Gasyata ariko mbere na mbere ndashimira umukuru w'igihugu Paul Kagame watubashije kudukura mu bwigunge bwo kutagiraho tuba icyo namusabaga ni ubuvugizi bwo kutuvugira abayobozi dufite ntacyo batuvugira ndwaye amaso nagiye kibagabaga noherejwe n'umurenge bampa ordinance ndazizana bantuma nuza fagitire proforumu ndazizana umwakurarangiye iyo miti sindayibona ikindi cya kabiri dufite hano ni ikibazo cy'inzara ejo bundi hano umusaza yarapfuyishwe n'inzara ntitugira munsi y'urugo nk'ubu ndi ikimuga cy'akaboko ndwa repretasiyo izo mpapuro zose ndazifite zo kwa muganga hano tufitemo abasaza batishoboye bari hanyuma yanjye dorehera nk'uko uri haraguru hari n'undi wabonye hano hari n'abakecuru mwababonye nta hantu umuntu yakuri dodo nta hantu umuntu yakuri iki ubwo rero twasabaga ubuvugizi nkuko muzehe Paul Kagame yatugiriye neza nuko twibereho nabi cyane n'inzara kandi itumereye nabi none rero icyo dusaba imana kuko nuko nko kubisaba imana inzara yatwishe tumerewe nabi cyane ntiturara mu turaburindi ntabwo tureba nta kuntu tumeze rwose amaze gupfa nibari bane nibari batanu nuko barapfa rwose turimo gupfa nk'inzishya turapfa rwose ari inzara pe nukuri bibaho n'ejo bundi twahambye umusaza haruguraha maze inzara yaramunanguye rwose ntabwo mbivuga ari njye njyenyine umusaza wari haruguru witwa Ndereye yararwaye ahera mu nzu abura icyo kurya dushiduka yapfuye bavuga bati yarangije dukora ubutabazi rero bakora ubutabazi bajya kumushakira serikeri baramushyingura ariko ni inzira yamwishe niyo rwose ariko ndashima leta y'umwe kuko yadutuje ikadukura ahantu habi ikatuzana mu nzu ariko ntacyo tuyirira mu bundi bajyaga badufasha ariko bararekeye nta kintu tukirya mwafashwaga nande twabonaga ibiryo bije niba ari leta ubwo yabizana ubwo ni leta tukajya kubifatira hano ku kagari none tumaze nk'amezi icumi ntacyo dufata ariko nk'ubu ndi umunambi naranambye nta kiryo mfite hano mu nzi wanjye nana kujyana rwose darahangaho hino iwanjye ne kanyagwa intoki ntagira kugakira nta meruka kurya ejo bundi bijumba naguze 400 ikiro uyu munsi turi kuwa kabiri uheruka kurya ku cyumweru bijumba nureba uyu mwana wanjye ukuntu ameze sinanze kumujyana kwiga kubera inzara
turi kuntu meze aba arajya kwiga bari mu buri mu biruhuko se oh yiga mu irerero ariko navuze nti gomera hangawe kujya kwirirwa usongera mu cyuri ze ubupe koko murashonje cyane uko tumeze nabi turashonje cyane kandi ukimuga ntacyo nishobore aho nisabira nta mfashwa n'Imana gusa ngo bagiraga gutya bakabaha ibyo kurya muheruka kubihabwa ryanye reka ntiberuka nk'amezi atanu ubwo kugira ngo wikore ku munwa bigenda bite naba bamfasha kabisa naba turi kumwe bamfasha nibateka bakampa iruka kurya ryanye ejo ejo ku nimugoroba ingi arimwe ku munsi nabwo nyine murasa bite murasa mwumva ikibazo leta yagikora hehe nuko yadufasha ajyewe kidufasha cyetu ngiyo murwaye bigenda gute uheruka kwishyura mitiweli ryari ngende mu cyiciro cya mbere ariko mbere yo kumbaza ibya mitiweli kambaza nshima Imana shima leta y'ubumwe yantekerejeho uburyo nari mbayeho bwari buruhije cyane umupfakazi ntabana ngira nabagana naturutse mu karere ka Gasabo hari Kacyiru nafashwaga n'abantu kankodesheza inzu bakamfasha mu buryo bwose bushobotse nza kuza hano rero hari umuntu wankodeshezaga inzu umugabo witwa Kaburimbo utuye hakurya harano yari yaraguze batari yaza kuhubaka bahankuye nabi bagomba kujya kurega n'umurenge kuko aribo bari baranshyizemo ubwo rero kubwa Imana bampa inzu tuye hano njye mpamaze imyaka ine ubuzima tubayemo hano muri rusange ubuzima butugoye cyane bibaye ngombwa hano nubwo tubone dufite inzu ariko nta kintu turi kwiriramo abenshi basubiye ku buryamo bwo hasi bararyamye ku isima kandi umubyeyi Paul Kagame nta kintu atakuze yaratwubakiye aradusasira aratworoza ariko birababaje kubona aba bose mubona barahangaha barasubiye kuryama ku isima matora mwazikize barazigurishije ni intebe n'ibitanda benshi nkugejeje mu mazu yabo benshi barazigurishije bararyamye hasi abandi baracyaryamye ku ntebe nazo bagishakira umukiriya birababaje rero kuba muri abantu bamaze gupfa mukabashyingura bishya cyane rwose ejo twarashyinguye nubwo tubivuga bakavuga ngo ni ukubateza urubwa ariko turashyingura turashyingura rwose nimudutabarize turavuga ngo nibadutabarize bakabifata ukundi ngo twabatanzamo amakuru ariko nimudutabarize Imana ibazanye mu gihe nk'iki ngiki ni ukugira ngo umukore igikwiye kuko abantu barimo barashira mu minsi ishize kuri waruje yageze hano amaso yaheze mu birere nabwo baza kubera icyo kibazo cy'uwo musaza wari wapfuye n'uburyo twa tumaze gushyingura ariko amaso n'ubundi yaheze mu kirere ubamwe umwuka urimo uragenda hejuru ariko ko wakureba yabona ntanza rufite mukecuru nyine niyo mpamvu natwe batutabwo ngo batwumve baturebera mu mubiri gutya nyine kuko nta kuntu twabigenza nge nk'urugero nari narahawe VUP yo mu muhanda y'abatishoboye abanyantege nkeya ejo ngiye guhembwa amafaranga nakoze impanuka ubu nta rubavu mfite nakoze impanuka n'undi cyafite ibisibe hano nagiye kwivuza ntanga 1600 hano muri gare amafagiti n'impapuro kwa muganga ndazifite ariko natangajwe nuko ejo njya gushaka amafaranga kwa sosera kamwe ngo ntabwo ndi ku rutonde rw'abahembwa nkibaza ese iyo nkunga ko ari kwa batishoboye nyine nkaba ntazakura ndwaye nabwo ko ntabana ngira nuvuga ngo muyihigiye nabaga ndwaye noherezaga umuntu akagenda akankorera nkamuha amafaranga 300 ko niyo twandikiwe ya 300 nkayamuhereza ariko natangajwe nuko ejo njya guhembesha kamwe ngo sindi ku rutonde rwo guhembwa ubwo icyo nacyo sinzi uko mwakimbariza ubuzima tubayemo n'ubwo ngo buraturuhije cyane turaruhijwe cyane mudutabarize habaye ikibaye cyo kuvuga ko ibyo kurya birashira umwigisha umwarigisha bavuga ngo wakujya nk'uko
murobera ifi nakugisha uko bayiroba bibaye ko hari cyo hari inkunga baduha two kuba twakora harimo abashobora gukora haba basaza bonye baturutse imbere hano ibihumbi 75,000 byakumarira iki nibihahwa biri kwikigiye ariyo bahembwa ni ariyo nkunga bafata nuvuga ngo wa muturage wo hanze uba copiden agira hagataga hagarara ntashobora kurenza ya 75,000 bari bazafata ku kwezi uyu ntabwo yajya gufata ikiraka ariko nshize utuntu hara ku muhanda barabasha kutugura ubuvugize rero mu budukorere kandi n'ukuri wita ku mukene Imana kuri iki kibazo twifuje kumenya icyo ubuyobozi bukivugaho tugeze ku biro by'umurenge wa Nduba dusanga ngo bari mu nama y'umutekano yaguye ntibabasha kugira icyo badutangariza ibyatumye tuvugana na Mudaheranwa Regis umuyobozi w'akarere ka Gasabo wungirije adutangariza ko amakuru y'ababa barishwe n'inzara batigeze bayamenya ngo ariko harimo gukorwa raporo z'ibijyanye n'ubufasha bugomba gushyikirizwa aba batujwe muri uyu mudugudu cy'abantu ko barapfuye zinzara ntekereza ko atari cyo nakabaye narakimenye nubwo data abanyamakuru bamenye amakuru mbere yacu ariko icyo ngicyo kirakomeye ku buryo ntakabaye ntakize so ntacyo nzi ariko ikintu muri rusange cyuvuze kiri cyo nicyo kuvuga yuko bashonje ariko iyo tubimenye iteka natwe tuvugana n'inzego zitandukanye baba ari n'abafatanya bikorwa nicyari gikomeye cyane na manegeka n'andi bo bakuwe bagatuzwa ariko ibindi bikurikiyeho bijyanye no kujya kureba ikintu cyo bakora kirahari ariko nta na rimwe turabareka ngo babe basoza abageraho bapfa nk'uko babivugaga n'ubu ngubu hari request ihari ishobora kuba processed ngira ngo ejo byari bimaze ngira ngo iminsi itatu niba atari ibiri tubyakiriye urutonde rwabo kuko nabo bagenda biyongera nabandi bakagira wenda utuntu two babona two babakora kandi tubitanga dukurikije family size hari haba nyine bavuyemo nabaje lisi zatunganywa kandi twaganiye n'ubuyobozi ku buryo anytime bagomba kuba bafashwa byanze bikoze ntago bizarengeje mu kiganiro cyihariye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yagiranye na BTN TV yadutangarije ko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bugomba kujya gusura aba baturage bakamenya ibibazo bibugarije ndetse hakaba hashakwa n'inzira y'uko bagomba gutabarwa bwangu ubwo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buragira icyo bukora ku bijyanye n'ubusabe bwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ibi tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mudugudu wa Gashinya mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.